ndabasuje mwese mukomeje gukurikira channel yacu ya Mr Jackson, ndasuza namwe muri mu ntara zigiye zitandukanye, haba Amajyaruguru, haba Amajyepfo, haba Iburasirazuba. Ndabizi neza ko mugenda mudukurikirana. Ndatekereza yuko ko umuntu wese uri kudukurikira aka kanya yakanda subscribe, like, comment, niba utari wanabikanda bikande kare, ubyubahirize byose, ibyangombwa byose bisabwa, haba comment, like na subscribe, byose ubikubiteho. Uyu munsi rero tugiye kubagezaho ikibazo kiri kubera muri Amerika, muri California. Akaba ari nge Mr Jackson ugiye kukibagezaho, kandi nkaba ndi na mugenzi wanjye witwa Mr Guide. Urumva yuko uyu munsi noneho tugiye kubaramburira ikiganiro, intandaro yatumye uramurira uza, niki cyabiteye. Umva uyu munsi ndagira ngo wowe uteze amatwi iyi video, ndagira ngo dukurikire paka iyi video irangiye, noneho ku musozo wayo niho haryoshye cyane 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 cyane. Twumve ni ikihe kibazo cyabaye kugira ngo uramurire uza. Urabona ni ibintu bitunguranye n'abantu benshi bagiye babyibaza cyane. Mr Guide, urabona nkawe utekereje aka kanya, utekereje ati uriya muriro ubona waraje mu buhe buryo? Murakoze ku muno mwanya rero Jackson. Uko ubona ikibazo kiri muri California, nyine ukuntu amakuru yagiye atangira, batangiye nyine ari ibyamamare biri gukora igitaramo. Bari gukora igitaramo. Ni igitaramo nge nabonye bari ahantu hameze nka sare, nango numva yuko bari mu nama nyangwa bari mu bitaramo, ibintu bya show, nyine bari mu bintu by'imyiyereko. Nyine bitewe n'ukuntu icyo kiganiro cyagenze, n'ukuntu ibyo bitaramo byagenze, mbese bishingiye ku Mana nyine akenshi. Byo bishingiye ku Mana. Navuganye na mugenzi wanjye ba muri Amerika muri ino minsi, kumbwira ngo ukuntu byatangiye nyine nuko abo bajama nyine b'ibyamamare biri aho ngaho byahaye ngo Imana 0%. Okay, ukigeraho rikumva merutse kumva nkuko wenda tubwabwe dukurikiye amakuru ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, ama YouTube, ama TikTok, ama Instagram, ama Facebook. Twagiye tubona amakuru agiye atandukanye, tubona ahantu hari ikirori, hari umudamu wahagurutse arangije muri speech ndatekereza ko yatangiye avuga ati kuba turi hano rwose ntitwe ubwacu. Ibaza ariko kuvuga nayo magambo, uri kumva, ibaze kuvuga ayo magambo noneho ngo kuba turi hano ni kubwacu, ni kubwacu mu ijambo, ati ni kubwacu. Umva se, ati ni kubwacu, ngo kuba tubaye hano, ati ni kubwacu. Ngo noneho ikindi cya kabiri, ngo kuba turi hano, uri kumva, ni Imana tuyihaye 0%. Oya, aho ngaho ukuntu byagenze, bamaze gukora nyine show ya babaha umujaji wabo, aravuga ati reka njyewe mbabwire uko byagenze. Bati mujye imbere noneho muvuge uko byagenze n'ukuntu byabashimishije n'abo mushimira. Abantu bose baje bahera ku byamamare bigenzi byabo byabishyigikiye kugira ngo bigende neza. Noneho bimaze kugenda, noneho umujaji wabo baramubwira ati rero Imana yo bitewe n'ukuntu twabonye ibintu ifite nka 0%, kuko ibyinshi nitwe twabyifashije. Bumva yuko kuba babayeho ari kubwabo, atari kubw'Imana. Nyamuneka turagira ngo tubabwire, ntamwe mukomeze muteze iki kiganiro amatwi, turagira ngo tubibutse yuko ahantu hose uri dutekereza yuko atari wowe mbega ubayeho kubwawe. Jya ubitekereza, ubayeho kubwawe nyangwa ubayeho kubw'Imana? Umuntu kuhumeka wumva yuko ari wowe wiha nyangwa se n'Imana? Kubera iki ubyutse? Kubera iki ubyutse? Ni iyihe mpamvu itumye ubyuka uri guhumuka umwuka w'abazima, basitani apfuye? Kubera iki? Wagiye ubyibaza. Ni nayo mpamvu rero abantu badukurikiye aka kanya mugomba gushishoza. Ni nayo mpamvu twababwiye ati mumanze mumenye aho intandaro yavuye y'uriya muriro. Naguciye mu ijambo rero Mr Jackson.
njyewe maze kubibona uko byagenze bitewe n'uwo muvandimwe ukuntu yambwiye uba muri Amerika, yaravuze ati rushaho kudusobanura cyane uburyo yakubwiye kuko we abizi kuturusha kubera twebwe turi hano mu Rwanda, we ari muri Amerika. Rusha uko mbega mwavuganye, mbega isanishe n'uburyo yakubwiraga twumva uburyo kanisanishe nk'uko yabimbwiraga. Yavuze mu by'ukuri kari agace ko muri Amerika ubusanzwe ntabwo kemera Imana, ni nk'aho Imana nta kintu iri cyo mu gace ka noneho nkurikije n'ukuntu yabimbwiye neza n'ukuntu abo bajaji yamaje kuvuga uko byagenze muri icyo gitaramo, bakavuga ko Imana bayahaye 0, inshuti zabo bakaziha 100%, ngo nyuma y'iminsi 48 inkongi y'umuriro yaje igana muri ako gace, tangira gufata inyubako zimwe na zimwe. Ni iminsi 48. Ni iminsi 40 nyuma yuko iyo nama. Ariko yandi makuru ku ruhande ngo hariho umuhanuzi wari warabivuze ko ari kubona California irimo irashya. Ari kubona California irimo irashya. Ariga abantu basenga babibona kaye. Mujye mukunda gusenga namwe muzaza mubona ibigiye kuba imbere yanyu abenshi cyane. Yego nubwo hateye abantu biryajya bashaka kurya amafaranga y'abaturage, ariko then aka kanya hari abantu basenga koko bakakwereka bakavuga ati iki kintu kigiye kuba kandi kikabaho. Mr. Jackson rero none ibyo bimaze kuba byagenze ute? Hatangiye gushya inyubako zimwe na zimwe zaho ngaho, ariko batwereka ko hari inzu imwe y'umva. None umuriro waje kuza waje ute? Watutse mu kutwumva amakuru yuko tujya tubyumva ngo umuyaga niwo watangiye, noneho icyicaro gishinzwe ibintu bigendanye n'ibikirere noneho batanye kuba bati uyu muyaga turabona uraza kuzamo, noneho n'umuriro uraza kuzamo n'umuriro aho burakera kandi umuriro ntango urazima. Ese tubwiriye ntandaro yo muyaga. Noneho nyine bavuga ko muri iyo minsi habayeho ubushyuhe budasanzwe, noneho haza kuvukamo inkongi y'umuriro. Ariko njye nta kuntu mbyiyumvisha uburyo hashyuha akageraho haka, ahubwo njye mbona ko ari imbaraga z'Imana zaje zikabafatirana, zangiza nazo ikabihimura ikabereka karize imbere yayo. Ubundi nawe rebe wende abadukurikiye ni barebe wende iyi video, barebe uburyo haba hari gushya. Reba uburyo hari gushya. Then aka kanya nese reka ngubaze Mr. Guide, ubu aka kanya ubu perezida wa Amerika ndetse ko ari muri Amerika, perezida wa Amerika ari yabifashe ute? Ese ni ibihe bintu ari kugenda avuga hejuru y'ibintu abonye? Kandi ndabizi yuko ari umukristu. Donald Trump n'umukristu byataha. Kamanze nkubwire na perezida uri hariya nyine mbese arabyumva ko ibyo bari gukora n'ibyo ari kubona. Nta kuntu wanyumvisha uburyo indege zizimya umuriro. Wari kumva yuko ko mbega ari umuriro uturutse wenda then ari Imana ivuze ati kambahime bitewe n'ibintu bo barabikoze, none n'Imana ikora inama. Oya umva, yo mba mbona abyemera ko ari Imana, kuko nta kuntu umuriro ibigo byose byo ku isi bizi kuzimya bifite ibikoresho bizimya umuriro, byose biri gukora amari ku muriro n'uri kuzimya, kandi ku rwego bw'isi urumva ibikoresho bihari birahagije. Mbese n'igihugu cya mbere gifite ibikoresho bishobora kuzimya umuriro ako kanya. Byose byarananiwe, n'ubu biracyari kwaka amwarafatwa, kandi biri guterwa ngo n'umuyaga uri kuza ugahuha, noneho wa muriro ukagenda ufata izindi nyubako, kandi inyubako ubonye imiturirwa irimo kugenda igwa. N'umuvandimwe wanjye yambwiye ati nawe yari ari hafi aho ngaho ari kureba, ese koko ibintu ndimo kubona none habyibonera ugeranyije hamaze gupfa nk'abantu bangahe? Nimba wenda ibyo ntango waba ubiziho neza nyangwa ntango ubiziho nose kuko ntango yaba yanabikubiye. Amakuru ufite nyine yambwiye ko hamaze gupfa abantu 10 batarenze 15. Batarenze 15? Gusa nyine ariko nyine urumva ariko inyubako zarokotse
bavuga ko ari ahantu higirwaga korowani kera, noneho hakaba habamo umukirisitu ndetse aho hantu harahiye impande zaho hasigara ako gace k'uwo musaza ubaho ngaho ariko gasigaye, ndetse hari n'ikibumbano cya kiri impamvu umenye ko ari n'ibitangaza by'Imana kuko hari amazu ari kugenda asiga ukabona nk'inzu y'umuntu wasengaga. Urabizi muri California abantu twaje kureba abantu baje kubarura, baza kureba abantu basenga bemera Imana ni abantu bakeya, bageze nko ku 10%. Ibaze abantu ku 10% muri California gusa, then atari mu kandi gace. Yego, ngaho ibaze nta kuntu Imana itanariko. Noneho hagerekeraho n'ikindi kibazo cyo kugira iki, cyo kugira ngo uriya mudamu uriya mujaji nimba ari n'umujaji avuge amagambo aterekeye atari meza. Ndatekereza yuko nango warenganya umujaji wamurenga. Hoya nango wamurenga nese niba yarari kuvuga imyanzuro y'ukuntu nyine we yarangije aravuga. Mbese uziko ariko yanavuze ngo Imana ifite 0%. Abari aho ngaho bakumva ari byo bya mbere bishimishije, nibakunda Imana. Mbese mbona ari imeruka, iranimeruka. Navuga yuko ko then ari imeruka kuri bo, sibyo? Natwe nyine tujye tubyigiraho. Nese nimba yaravuze ati Imana ni 0%, urumva bwo we yuzuye. Kandi ikindi nawe yabibwiye barasetse, nabonye basese na kintu yabibwiye. None igikurikiyeho yaje kugaruka yambaye iki, ingofero ya papa. Aho yaje yambaye ingofero ya papa niho baje kuvuga abanuza abari bahari baje kubati oya ibyo bikuremo nango byeme bashatse kumuhaka. Je nanjye narabibonye, sibyo? Nyine nyuma ibyo ngibyo bimara kuba, noneho by'ibyo bitaramo nyine umujaji yagiye imbere amara kwipereza atababwira nabo bamubwira, noneho nyuma azana ingofero ya papa n'inkoni. Akibigezaho uti wapishwe rerere, baravuga ati genda ibyo nanga ari byo. Birangije mbese ubona ko nta kintu kibashishikanye Imana iri 0%, kandi Imana ntango bazi kari ishobora byose. Bo batinye papa bo nibo bumva yuko Imana yo imbere yabo nta gaciro ifite. Ni nayo mpamvu rero bafata nkaho nayibaho. Iyi singiye uko ndi kubona iri kugenda ihinduka mu mitekerereze yabo, mbega uko bagenda batera imbere nyangwa se uko umuntu agiye yabayeho, bagenda birengagiza yuko kuba babayeho kari Imana ibabesheje, nyangwa se bazi yuko ubwabo aribo aribo bibeshejeho. Nese nimba umuntu atumva amasengesho akavuga ati wenda ngewe nimba amaze umwaka adasenga, nta n'isengesho yasenga ajya kuryama, ahubwo we ntukugenda akiryama gusa, yamenye ute ko Imana ibaho. Kandi we akenshi cyane tujye dutekereza, hari igihe uba ubayeho, sibyo? Hari igihe uba ubayeho ukora ibyaha bigiye bitandukanye. Niyo mpamvu muri iki kiganiro cyacu abantu bameze uko bagende bahinduka, turi kugenda tubigishirizamo. Ukabura aho ukabona nta kibazo ubaye, n'uryo ugwara. Icya kabiri n'uryo ugwara, rikumva icya kabiri n'uryo usenga, rikumva nta n'ikibazo. Uri n'umukire none ufite n'amafaranga, rikumva ukora ibyaha bigiye bitandukanye, ariko nyine ukabona nta kintu uri kubuka batari kose. Naguciye mu ijambo bavuga ko muri Amerika, urumva kari agace ka California ariko ka mbere karimo abantu bakina sinema, kandi ari ibyo byamare bya mbere bikina bya danje. Ariko kubera ko babona ko ibintu byose bishoboka, utuntu twose batwifashamo, mbese babona ko nta ruhare rw'Imana, ahubwo uruhare rwose aragwa bagenzi babo nabo ubwabo nyine, kubera bo amafaranga menshi bafite. Nicyo kibazo kibongoza kigatuma. Ni nayo mpamvu ndi kukubwira ati ushoboye kuba ubayeho uzi ko ari wibeshejeho, noneho nyuma kandi ari mugenzi ukiga usabira uvuga ati Imana uzababarira muntu, ukaba ubayeho ku bw'amasengesho y'uwo muntu. Oya ntabwo bijya bibaho muri California, ibyo ntabwo bibaho byo gusengera mu gihe. Ariko namaze kumva yuko muri California amazu yatangiye gufatwa kenshi cyane, ari amazu yakinirwagamo amafilime y'ubukazasoni, indirimbo zigiye zitandukanye. Ahantu muri California nyine aka gace bakavuga ko ariko kambere gakora ibyaha, hakinirwamo ibintu by'urukozasoni biriya.
mbese ugasanga ibintu byibanjemo ni ibintu bibi gusa nyine ku mibiri yabo bari byiza, ariko ku Mana nzi neza ko ari ibintu biteje agahinda. Usanga ikintu cyaho cyose ari ikintu cyo kwishimisha, ikintu cyo kugira cyo kuvuga ati tubayeho ute, ese kubera iki duhumeka umwuka bazima, ese kubera iki ndi hano, kwe kimagaze hano. Ndayango mbwira abanyarwanda badukurikiye rwose n'abari hanze y'igihugu cyacu, muri kureba ibiri kubera hanze y'igihugu cyacu, ese nuri kureba ibiri kubera hano ku isi, tangira nawe hinduke mu mutwe. Ndatekereza yuko nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame ejo bundi aherutse guca ibintu bigendanye n'ibikanzu n'amakanzu magufi, n'ibijipo biriya bintu yakoze nibyo biriya bintu ugasanga abana batoya birirwa bambaye utumini. Nese wagize ngaho hari gushya, siho ntandaro yabyo bari kugenda. Ubundi twigaga nyine hari ukuntu umunyeshuri aba yambaye akajipo gatoya, mwarimu yazamo akabaramurangaje bigatuma mwarimu atigisha neza isomo. Biriya bintu rero perezida nyakubahwa, kandi ikindi hari n'umwarimu uza kwigisha, tutavuze ngo n'abanyeshuri, hari n'umwarimu uza kwigisha yambaye ibintu rwose. Umunyeshuri niyafata icyo gihe nese natwe twarize hari abarimu baza kutwigisha bambaye ibyo bintu. Noneho kwiga nitwigaga, wahugiraga kureba mu negeze. Ntabwo ari ukubeshya, ahubwo ni ibintu biba byarabayeho. Ntarari tugira ikibazo nyine, urumva bagikemuye. Dusubire gato kuri California. Ikintu kigomba kurebwaho, niba wowe udasenga, udakunda Imana, ukora ibintu bidashimisha, gerageza ukorera Imana kuko nitubeshejeho. Niba utabona urugero rubone hariya, niyo gahunda ihari. Gadi, tunasoza, dore igihe cyagiye, time yagiye, turi gusoza. Wese nihe nama wagira, bitewe n'ukuntu twabyumvishe, bitewe n'ukuntu twumvishe uburyo muri California ameze, twabibonye nihe nama wagira abantu badukurikiye kuri channel ya Mr. Jackson? Njyewe inama nabagira, ikintu cya mbere nurajya ujya gushima Imana, uhere ku Mana kuko niyo yakuremye, akaba ariyo yagushize ku isi, izi icyo uzakora n'uko uzabaho, ibyo ufite byose uzagira mu buzima. Niyo ibi bigena none ubakakanye muri California byifashe bite? Ese nuwe mwanzuro wafashwe? Ese baracyazima, yango haracyaka? California haracyaka ahubwo zuramuriro mayi ngo igihugu cyose kiri mu marembera. Okay, Mr. Guide, wakoze kuba witabira iki kiganiro. Wakoze cyane kuba utubwiye byinshi cyane kuri California. Thank you. Thank you, Mr. Jackson. Okay, nkuko rero mwabyumvisha abakunzi bacu, uyu n'umuvandimwe wanjye, uyu n'umuvandimwe dukorana, ariko yarazi byinshi kuri California. Hari benshi yavuganye nabo muri Amerika, bamuhaye amakuru agiye atandukanye y'ibi biri kubera muri California. Ngira ngo namwe mwabyumvisha benshi cyane mwigiyemo byinshi, hari byinshi mwumvishe. Namwe mugomba guhinduka mu mitwe yanyu, tukubaha Imana nitubeshejeho, apana kujya tate hanze yaho. Niyo yari kuba n'umuriro usanzwe wari kuzima, ntabwo ari umuriro usanzwe yawe, namwe mwarabibonye. Okay, byango rero ikiganiro cyacu gisorejwe hano, ariko wowe udukurikiye, woweho ugejeje kuri uyu musozo, turagushimiye cyane. Ariko niba utabakana subscribe, yikande, like and comment. Ciao.